Shalom shalom. Ndabashuje mwese nshuti bavandimwe kandi ndabashimira cyane Imana kubwo gukomeza kudukurikira kandi zera ko murimo guhabwa umugisha n'inyigisho turimo gukomeza kwiga, tuva ku rwego tuva ku rundi tujya ku rundi rwego, tuva mu bwiza tujya mu bwiza. Ndizera ko mukomeje kugubwa neza kandi ijambo ry'Imana ririmo kutwubaka twese, turushaho guhindurwa dusa na Kristo. Rero uyu munsi wa none tugiye gukomeza mu nyigisho twatangiye ejo kugira ngo dushobore kurushaho kumenya iki jambo ry'Imana ritubwira. Ejo twatangiye ku nyigisho zivuga ku bwiru bwahishuwe, tuvuga ibyo Pawulo yahishuriwe nk'ubwiru bwari bwarahishwe ariko bukaza kumuhishurirwa cyangwa se bwahishurirwa abera, kugira ngo tubeho tuzi umugambi w'Imana, tuzi ibyo Imana yagambiriye ku buzima bwacu. Rero inshuti bavandimwe, ngiye gukomereza aho ngaho kugira ngo dukomeze twumve icyo Imana yagambiriye ku buzima bwacu, cyangwa se icyo Imana yavuze, cyangwa se icyo Imana yari yarahishe kera. Yahishe abahanuzi bo mu gihe cya kera ariko igihishura mu gihe cyacu. Rero uyu munsi reka dukomeze, tugiye gusoma icyanditswe twasomye ejo, ariko noneho turasoma imirongo 3 gusa kugira ngo noneho dukomereze aho ngaho. Rero uyu munsi wa none rero reka dutangire dusome mu Befeso igice cya mbere umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 5. Haravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Icyo umurongo ejo twarawusobanuye. Uyu munsi rero tuzaza gusobanura indi mirongo 2 biri budufashe noneho kurushaho noneho guhuza uriya murongo wa 3 ni mirongo 2, noneho duhite tubona ishusho nyayo kugira ngo noneho bidufashe kumva icyo Imana yakoze muri Kristo Yesu, icyo Imana yakoze muri Kristo Yesu, icyo Imana yahishuriye Pawulo, icyo Pawulo arusha abandi, kandi koko arakibarusha kuko Imana yamukoresheje ibintu bikomeye kandi yamutoranyije mu gihe cye no mu gihe cyacu kugira ngo duhishurirwe byinshi. Ndongera nsubiramo iri jambo mbere yuko nsoma, mvuga nti niba utari wasobanukirwa Pawulo, utari wasobanukirwa ibyo Pawulo yigishije, ntabwo urasobanukirwa ubutumwa bwiza. Ukeneye gusoma ukiga ugasobanukirwa neza ibyo Pawulo yigishije, kuko niwe muntu Imana yahishuriye ubwiru bwahishwe bugahishurwa, ari ubwo sezerano rishya twagombaga kugendamo cyangwa se tugomba kugenderamo twese nk'abera b'Imana. Reka dusome uwo murongo. Uravuga ngo umurongo wa 4 uravuga ngo nk'uko yadutoranyije muri we isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. Umurongo wa 5 uravuga ngo kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo. Nshuti bavandimwe, nagira ngo mbabwire ko hari ikibazo njyewe maze kuvumbura, cyangwa se n'abandi bakozi b'Imana basoma ijambo ry'Imana bamaze kuvumbura, nuko Bibiliya y'ikinyarwanda cyangwa se wenda n'izindi Bibiliya zimwe na zimwe, bitewe n'uburyo zagiye zisobanurwa mu bihe bitandukanye cyangwa se bisobanurwa n'abantu batandukanye, bitewe n'ababisobanuye wenda na doctrine wenda banagenderagaho, cyangwa se bitewe n'ibyo batari bagasobanukiwe nabyo, byatumye hari ibintu bimwe bagenda basobanura bakagira ibyo basiga, bakagira ibyo badasobanura, cyangwa se bakagira ibintu basobanura mu buryo butari bwo. Uyu munsi ariko turagerageza gucukumbura kugira ngo turebe icyo ijambo ry'Imana rivuga, kandi biraza kudufasha. Pawulo rero avuga kuri uyu murongo wa 4, avuga ngo nk'uko yadutoranije muri we. Iri jambo avuga ngo yadutoranyije muri we, ahangaha niho haturuka inyigisho cyangwa se doctrine yitwa the doctrine of election, cyangwa se doctrine yo gutoranywa. Abantu benshi rero, abantu bamwe bajya bavuga ko ahantu Yesu yatoranyije, cyangwa se ahantu ijambo ry'Imana rivuga ngo yadutoranyije,
bisa naho Imana yatoranyije abantu bamwe, cyangwa se yatoranyije agace k'abantu, cyangwa se yadutoranyije twakizwaga, tuvuge yadutoranyije igihe twakizwaga. Umuntu akavuga ngo igihe nizeraga Yesu Kristo nibyo byagaragaje ko Imana yantoranyije, ariko ukurikije iri jambo ry'Imana rigaragaza ko Imana yadutoranyije kera, kandi aravuga ngo Imana yadutoranyije kera isi itararemwa. Imana yadutoranyije kera isi itararemwa. Rero reka dusobanure aya magambo kugira ngo tubyumve neza. Iri jambo yadutoranyirije muri Kristo, ndashaka ko byumvikana neza ko uwatoranyijwe atari twebwe, nubwo ari twebwe twatoranyijwe, ariko watoranyijwe ntabwo ari twebwe. Imana kera mbere y'uko isi iremwa, nk'uko ijambo ry'Imana ryabitubwiye, ntabwo Imana yatoranyije twe, ahubwo yatoranyije Kristo. Itoranyije Kristo, natwe idutoranyiriza muri we. Reka mbivuge gutya, wenda ushobora kujya mu iduka ugiye nko kugura ikintu, urumva, wenda katuvuge ugiye kugura umuceri. Hari imiceri y'ubwoko bwinshi iri mu mifuka, wenda hari umutanzaniya, hari umupakistani, hari n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Noneho ugahitamo umuceri, ariko mu guhitamo umuceri ugatoranya ubwoko bw'umuceri ushaka, ukavuga uti wenda ndashaka umutanzaniya. Iyo ushaka umutanzaniya, utoranya umufuka wanditseho ko ari umutanzaniya, cyangwa ugaragaza ko ari umuceri uturuka Tanzania, ariko mu gutoranya uwo mufuka ukaba utoranyije umuceri uri muri wa mufuka. Ni ukuvuga ngo ni nko gutoranya ikintu ariko ufite ikindi kintu wowe ushaka muri uko gutoranya. Reka ntange urundi rugero. Uramutse ugiye mu isoko nanone, ukaba wenda ugiye nko kugura imyenda, ariko ukaba ushaka kugurira umwana wawe cyangwa se inshuti yawe umwenda, ariko ugasanga hari imyenda myinshi aho ngaho ugiye kugura imyenda. Noneho iyo ugiye gutoranya imyenda, utoranya umwenda atari uko ushaka wowe kuwambara, ahubwo utoranya kubera ko hari umuntu ufite mu bitekerezo byawe. Hari umuntu ushaka guha uwo mwenda, so utoranya uwo mwenda ugasa naho utoranye, ari nkaho utoranyije icyo wa muntu ashaka, cyangwa se utoranyije ibyo wa muntu akeneye. So Imana rero igihe yatoranyaga Kristo, reka mbivuge gutya, Imana mu ijuru mbere y'uko isi iremwa, Imana yatoranyije Kristo, ariko mu gutoranya Kristo natwe ibidutoranyirije muri we. Ibi ndashaka kugira ngo mbikwibutse ko byabayeho isi itararemwa. Iri jambo isi itararemwa, cyangwa se isi, iri jambo isi ntabwo ari isi y'umubumbe nk'uyu nguyu turiho, planet Earth. Ntabwo ari planet Earth, ntabwo ari uyu mubumbe turiho. Iri jambo isi bivuze cosmos, cosmos bivuze universe, cyangwa se ibintu byose biri mu kirere, zaba inyenyeri, zaba galaxy, cyangwa se ziriya system, solar system zose ziri mu kirere. Nababwiye ko ubushakashatsi bwagaragaje ko mu kirere hari galaxy zigera ku 125 miliyari 125 miliyari 125 za galaxy. So izo galaxy zose, ibyo bintu byose bitari byaremwa, Imana yaradutoranyije muri Kristo, kuko Kristo yabayeho mbere y'iremwa. Uvuga ngo mbere y'uko isi iremwa, kuko Yesu yabayeho iteka ryose, yabayeho mu iteka ryose nk'umwana w'ikinege w'Imana. Imana rero imutoranya kugira ngo abe umwana wayo w'ikinege, yamutoranyije, natwe idutoranyirizamo. Iramwelekitinga, iramutoranya. Mu kumutoranya natwe idutoranyirizamo, idutoranya isi itararemwa. Ndashaka kujya mu kintu gitekerezaho, kuko iryo jambo yadutoranyije isi itararemwa ni ikintu gikomeye cyane, kuko ikintu gitangaje muri ibyo byose nuko
gukizwa kwawe cyangwa se kuba umwana w'Imana kwawe ntibishingira kuri wowe, ahubwo bishingira ku Mana itoranya, bishingira ku Mana yagutoranyije mbere y'uko isi iremwa. It does not come from you. It does not depend on you. It depends on God who chose you before the creation of the world. Mbere y'uko isi iremwa, Imana yaragutoranyije kugira ngo ube umwana wayo. Ibi bikuraho ubwibone ubwo aribwo bwose, bikuraho ubwirase ubwo aribwo bwose, bikuraho kwishyira hejuru kwa aribwo bwose, bikuraho inarijye iryo ari ryo ryose, ahubwo bikimuka Kristo wenyine akaba ari uhabwa ikuzo gusa, hatariho ubushake bw'umuntu uwo ari we wese, hatariho ibitekerezo by'umuntu uwo ari we wese. Kristo we niwe Imana yatoranyije, imutoranyije idutoranyiriza muri we. Ijambo ry'Imana riravuga ngo yaradutoranyije idutoranyiriza muri we kubw'impamvu ngo kugira ngo tube abera tutariho umugayo. Nta bundi buryo dushobora kuba abera, nta bundi buryo twashobora kuba abera tutariho umugayo, tudatoranyirijwe muri Kristo, tudatoranirijwe muri Kristo, atari uko turi muri Kristo. Imana yatoranyije Kristo idutoranyiriza muri we kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. In other words, mu yandi magambo, Imana yari ikeneye umuntu imbere yayo. Imana yari dukeneye ko tuba imbere yayo, kandi ntabwo twashoboraga kuba imbere yayo tutariho umugayo keretse turi muri Kristo. Imana rero abigambirira kera mbere y'uko isi iremwa, iradutoranya. He picked us, idutoranyiriza muri Kristo. Ndabisubiramo ko mu gutoranya Imana yatoranyije Kristo, ariko mu gutoranya Kristo nawe igutoranyirizamo. Reka misobanure, wenda ushobora kuba utarimo kubyumva. Imana yatoranyije Kristo utari wabaho, itoranya Kristo nayo igutoranyirizaho ngo utari wabaho mu isi y'umubiri. Actually, you were born elected. Reka mbivuge mwongere mbisubiremo, wavutse waratoranyijwe. Gukizwa kwawe byatunguye wowe, byatunguye abavandimwe bawe, byatunguye, bisa naho we kuri wowe ari ihuri, ari nki surprise, byaragutunguye. Ariko God is omniscient, Imana izi byose. You are not a mistake. Ntabwo uri impanuka, ntabwo uri ikosa kuvuka kwawe. Imana mu kuvuka kwawe na mbere yuko ubaho, Imana yabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, ndagutoranya kugira ngo ube umuhanuzi w'amahanga. You are what you are. Uri cyo kubera ko Imana yagutoranyije kera isitararemwa. Iyi Imana itagutoranye isitararemwa ntabwo wakabaye uriho uyu munsi. Uriho uyu munsi kuri iyi si, uragenda kuri iyi si, urakijwe kuri iyi si, uratura Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, kubera ko Imana yagutoranyije kera isi itararemwa. Niyo mpamvu ntabwo bugomba kugira, ugomba kugenda ushize amanga kubera ko urabizi neza. You are not here kubera wowe, ntabwo uri wowe kubera wowe, ntabwo wakijijwe kubera wowe, ntabwo uri icyo uri cyo kubera wowe, uri icyo uri cyo kubera ko ari wo mugambi w'Imana. Imana yagambiriye kera mbere y'uko isi iremwa kugira ngo ube uwera utariho umugayo imbere yayo. Utise ko ndeba bimeze gutya na gutya, ibyo ngibyo ntabwo ari ikibazo. Icyangombwa ugomba guhangaho amaso ni kimwe, nuko Imana yagutoranyije muri Kristo, igutoranya utari wabaho, yagutoranyije utari wabaho. Aravuga ngo umuntu wa gatanu akavuga ngo kuko yagambiriye kera. Iri jambo yagambiriye kera cyangwa se kugambirira, Imana yagambiriye. Imana yagambiriye iki? Imana yagambiriye ko idashobora kuba Imana idafite umuntu. God cannot be God without man. God cannot be God without man. That's God's purpose. Niki Imana yagambiriye ko idashobora kuba Imana idafite umuntu, bityo itoranya Kristo kugira ngo abe umuntu wa mbere, ari wo uzatuma abantu bose binjira binjira imbere y'Imana ari abera batariho umugayo. Imana rero itoranya Kristo kugira ngo abe ari uzinjiza, ari uzazana inyuko muntu imbere y'Imana, abantu bera batunganye nta mugayo ubariho. Uyu wari umugambi w'Imana. Niki Imana yagambiriye ko idashobora kubaho
ngo yitwe imana idafite umuntu. Bityo rero itoranya Kristo natwe idutoranyirizamo kugira ngo tuzabe imbere yayo tudafite umugayo. Ijambo ry'Imana rivuga ngo kubw'urukundo rwayo, kugira ngo duhinduke abana bayo, cyangwa se tube abana bayo, tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo. Iri jambo kubw'urukundo rwayo, mu zindi Bibiliya iryo jambo mu rukundo rwayo niryo rikurikiraho, ngo kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo mu rukundo, in love, before him in love. Iryo jambo imbere yayo ni ukuvuga ngo ntabwo ari ukuba imbere yayo gusa nk'uko gutyo, ni ukuba imbere yayo muri presence yayo, kuba imbere yayo muri presence yayo. Umva iki ngiki mwene data, kuba mu kubaho kw'Imana cyangwa se muri presence y'Imana si amahitamo yawe, ni ugutoranya kw'Imana yagutoranyije irakuzana igushyira imbere yayo, igutoranyije muri Kristo kugira ngo ube uwera, uri imbere yayo utari umugayo, mu rukundo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ni mu rukundo, kuko ahanga mu Kinyarwanda nibyo navugaga ko muri Bibiliya zagiye zisobanurwa mu buryo butari bwo. Baravuga ngo kubw'urukundo rwayo. Ariko Imana ntabwo ifite urukundo. Imana ni urukundo, niyo kamere yayo, ikozwe n'urukundo. Muri urwo rukundo rwayo nimwe Imana yifuje ko tuba muri iyo presence yayo yuzuye urukundo, which is filled with love. Imana ikozwe n'urukundo, uturemangingo tuyigize ni urukundo. Ntabwo Imana ifite urukundo nk'ikintu gusa kiri aho, ahubwo ikoze muri materiyeri yitwa urukundo. So because it's made up of love, ikozwe mu rukundo, ikozwe muri icyo kintu cyitwa urukundo, niyo mpamvu Imana yadutoranyije muri urwo rukundo rwayo, yadutoranyije muri iyo kamere yayo, idutoranyije muri Kristo, kuko Kristo nawe asangiye kamere n'Imana, kuko nawe ni urukundo. Nk'uko Imana ari urukundo, n'umwana wayo ni urukundo, kuko basangiye kamere imwe. Murakoze cyane, kadusoreza aha ngaha, tuzakomeza aho ngaho ejo. Imana ibamugisha kandi mukomeze kugubwa neza, n'amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mu izina rya Yesu. Amen.